Umukunzi wanjye yambaye ikanzu y'umukara ku munsi w'ubukwe bwacu. Maze kumenya impamvu yabimuteye byahinduye ubuzima bwanjye bwose nabagaho. Ikaze muri iyi nkuru y'urukundo. Nge nitwa Brice Nyirihirwe. Inkuru itangira tubwira ati nitwa Nathan. Ati ni umunsi wakabaye warambereye uwa mbere nishimyeho mu buzima bwanjye bwose. Nari mbizi mu mutima wanjye ko nkunda fiance wanjye Jane. Kandi nawe yarankundaga rwose nari mbizi. Gusa umunsi w'ubukwe bwacu waje guhinduka neza neza uyumbusane y'ibyo natekerezaga. Tekereza igihunga nagize ubwo nari ndi kuri altari. Nkabona umukunzi wanjye Jane ahingutse yambaye ikanzu y'umukara n'agatimba k'umukara. Yaraje aranyegera amera nk'ukubiswe n'inkuba muraho mwirwa. Gusa nyine ndamwegera ndamwongorera nti kubera iki waje wambaye umukara? Nti habaye iki? Jane yarandebye. Arangije arambwira ngo araza kumbwira nyuma y'ibirori. Ariko nkumva ndahinda umushyitsi cyane ubwoba bwantashye. Natangiye kuvuga ibintu biterekeranye mera nk'umusazi. Urusengero rwose ruraceceka. Mpindukiza Jane ndamwiyegamiza mu gituza. Nti Jane mbabarira umbwire. Ni iki koko cyaguteye kuza wambaye ikanzu y'umukara ubizi neza ko uyu munsi ari ubukwe bwacu? Mbabarira umbwire pe. Nabaye nkugwa mukanta amaze kumbwira ko byose byatewe na mama wanjye umbyara. Yarambwiye ati mama wawe yambwiye buri kimwe. Nathan toya atugushatse kuvuga iki? Gusa ngo Nathan imbere ho gato yakundaga kubona Jane yuzuye amarira mu maso ubwo babaga bari kumwe. Jane rero mu ijwi ririmo ikiniga yabwiye Nathan ati erega byose bishingiye kuri wa mukobwa w'inshuti yawe witwa Lorraine. Narabamenye ibyanyu, ndabizi byose mama wawe yarabimbwiye. Nathan ati mama wanjye se yakubwiye ibiki kuri Lorraine? Mbwira Jane. Ati yambwiye kujya unsha inyuma, kandi ngo nyuma y'ibyo ngo wari unafite gahunda yo kundeka ugasanga Lorraine. Rero niyo mpamvu naje nambaye umukara, naje kunamira urukundo twigeze kugirirana Nathan. Nathan ati naratunguwe, mu by'ukuri nta nubwo nizeraga ko ayo magambo aturutse mu kanwa ka Jane. Nathan abwira fiance we ati Jane ibyo ni ibinyoma Jane, ni ukuri ndarahiye ntabwo nigeze nguca inyuma. Lorraine ni umushuti wanjye biraho, nta nubwo nzi impamvu mama wanjye yaba yarakubwiye ibyo bintu. Nuko turi mu bantu benshi mba nanahamagaye mama nkamutonganya basi kugira ngo ubone ko arimo arakubeshya Jane. Jane ati sinkwizeye, ndabizi uri kubeshya kuko nibyo mwirirwamo wowe na Lorraine mwirirwa munsha inyuma. Nathan ati Jane mbabarira mbabarira unyumve. Ubwo nina akagerageza gufata ikiganza cya Jane ariko Jane akamuhunga ati Jane mama wanjye ntabwo yigeze agukunda, arimo aragerageza kuduteranya ngo dutandukane. Nyizera ndimo kukubwiza ukuri Jane. Jane ati yo ndabibona. Aterega si cyo kibazo gusa. Jane azunguza umutwe ati hari ibanga ryawe nzi. Ati ndabizi umaze igihe kirekire umbeshya. Nathan ati irihe banga Jane, nakubeshye iki? Jane ati Nathan wambeshye ku mikoro y'umuryango wawe, wampishe ko business y'umuryango wanyu irimo kurindimuka. Erigana namenye ko impamvu ushaka ko dukorana ubukwe ushaka gukoresha amafaranga yanjye mu kuzahura business yanyu. Ati ndabeshya Nathan. Mu byo Jane yavugaga rero ngo uruhande rumwe byari ukuri, ariko ngo ntiyigeze yifuza kubimusangiza. Mu by'ukuri ngo amikoro yari arimo akendera mu muryango kwa Nathan. Rero koko ngo yatekerezaga ko kurongora Jane bizamufasha, gusa ngo ntabwo yatekerezaga ko amukurikiyeho amafaranga. Nanone Nathan yakundaga Jane aniyemeza kurushingana nawe, ariko ngo ntabwo yari yabona uburyo yabisobanuriramo Jane neza ibijyanye n'ibibazo by'umuryango we. Nathan rero yaragize ati Jane nyumva ngusobanurire. Jane bamuciye mu ijambo atusobanura usobanura ibiki? Ndabizi nyoko niwe wagutegetse gushaka umugore wifashije kugira ngo uzahure business yanyu yari irimo guhomba. Ati byose yarabimbwiye. Jane ati Nathan n'ubu sindamenya uko byagenze ngo mpindure urumara ku buryo nkundana nawe. Amaze kumubwira gutyo Nathan ngo yumvise afite ibintu byinshi byo kuvuga, ariko ngo abura imbaraga zo kubivuga. Jane ati Nathan uzi n'ikindi, ibyacu birangiriye aha. Jane yahise afata inzira imusohora mu rusengero. Ubwo abari batashye ubukwe bari bumiwe bose, barimo baryana inzara bibaza ibibereye aho. Inshuti za Nathan zagerageje kwiruka kuri Jane, Nathan aramukurikira ati Jane buretse. Akomeza kumwiruka amwinginga ati mbabarira unyumve Jane.
Jane ati sinshaka kumva ibyo binyoma byawe, ahubwo akarushaho kwihuta nta no guhindukira. Ubwo niko Natani nawe agenda amwitambika ngo babanze bavugane. Ati Jane, ni ukuri ntabwo ndimo kukubeshya, sinzi impamvu mama wanjye yakubwiye ibyo byose. Ati gusa ndatekereza ko ari uko atigeze gukunda kandi ntabwo yigeze yishimira urukundo rwacu. Jane ati none nakwizera nte Natani? Mbere yuko Natani asubiza Jane, Lorraine yahise nawe asohoka mu rusengero. Lorraine ati Jane nyumva, sinzi ibyo nyoko uko yakubwiye, ariko rwose njyewe nta kintu mpangana Natani. Natani ni umushuti wanjye kandi aragukunda cyane pe, n'ukuri nyizera. Jane yarebye Natani na Lorraine ariko ukabona kubizera bikomeje kumugora. Natani ati Jane, niba wibuka amasezerano agena ikoreshwa ry'umutungo wacu mu gihe twaba dutandukanye twakoze, wabonye koko ibyo twiyemeje narahengamiye ku mafaranga n'imitungo. Nyizera, ntabwo nshaka amafaranga n'imitungo byawe. Iyo mba nshaka amafaranga yawe, ntabwo amasezerano yacu twari kuyakora kuriya. Jane ati noneho rero kubera iki wampisha amikoro y'umuryango wawe? Ati mbese ubundi namenya nte niba nta bindi umpisha, urumva nakwizera nte? Natani ati rwose uri mukuri Jane, nakabaye narabikubwiye gusa nari mfite ubwoba ko uzahita unyanga. Ati ariko hari n'ikindi kintu ntakubwiye. Jane ati mbwira. Natani ati mama wanjye buriya yaranyanga. Ati mu myaka ishize nagiye gukoresha DNA test n'ibyabizamini ndangasano, ati nsanga nitaga papa siwe data umbyara nyakuri. Ati nabibajije mama turabishwanira, uwo mupapa agera igihe arigendera twara n'amafaranga tuba dukennye dutyo. Kuva icyo gihe rero mama aranyanga, nta nubwo bashaka kumbona nishimye. Niyo mpamvu rero yakubeshya atyo kugira ngo anyicire ubukwe nkomeze mbabare. Ati rero mbabarira, nari naranze kubikubwira numvaga binteye ikimwaro. Natani akimara kumusobanurira, Jane yarabyumvise agabanya uburakari aracururuka amera nk'umufitiye impuhwe. Arangije Jane abaza Natani ati uwanze kubimbwira kuko byari biguteye ipfunwe? Natani wakabaye warabimbwiye tukubakana ubuzima tuziranye, none wampishe byinshi, aturakeka nakwizera nyuma y'ibi byose? Natani areba hasi ati Jane mbabarira, ni ukuri nakoze amakosa ndabyemera, ariko ndagukunda. Jane nawe yarebye ku ruhande arimo yihanagura amarira ku matama, ati ndatekereza ko ari aho ibyacu birangiriye, naho inzira yacu ibyariye ebyiri buri wese agiye guca mu ye, kubera ko ntabwo nabana n'umuntu umpisha amabanga bigeze aha. Natani ati nguko ku mukobwa nakunze mu buzima bwanjye, uwo yitaga urukundo rw'ubuzima bwe yagiye amureba. Amaso ye yajenzemo amarira ubwo yinjiraga mu modoka, amukurikiza amaso ariko nyine nta kundi yari kubigenza, kubera ko Jane yari ari mukuri yaramuretse arigendera. Nyuma yaho Natani yabaye ubuzima bwo gutongana na nyina, mubaza icyatumye amuteranya ku mukunzi we. Yakomeje kujya ahamagara Jane inshuro nyinshi, ariko Jane nta na rimwe yigeze amwitaba. Yasoje agira ati nabuze umukunzi wanjye kubera kugambanirwa, kubeshya no kwikubira amabanga cyane. Ahari nawe udukurikiye wazirinda kimwe muri ibyo bitazakubuza kwibanira n'uwo wihebeye. Nitwa Brice Nyirihirwe, dukunda iyo mutwumva, tuzasubira ubutaha, gusa hagati aho nimuba amahoro.